mwese ndagira ngo tuganire ijambo ry'Imana yareba ibyavuye intumwa cya 10 mirongo 34 mirongo 35 twasimbuka dusome umutima kwa kabiri igice cya 29 igice cya 28 ibyavuye intumwa 10:34 kugeza 35. Turongera dusome Gutegeka kwa kabiri 28 umurongo wa 1 n'uwa 2. Reka dusome. Petero aterura amagambo ati, ni ukuri menye yuko Imana itarobanura ku butoni, ahubwo mu mahanga yose uyubaha agakora ibyo gukiranuka iramwemera. Turiye mu Gutegeka kwa kabiri 28. Umurongo wa mbere. Gutegeka kwa kabiri igice cya 28 umurongo wa mbere n'uwa 2. Ipaje y'ijana 196 mu isezerano rishya. Mu isezerano rya kera, pardon, mbabari. Kadusome. Nugira umwete wo kumvira Uwiteka Imana yawe no kwitondera amategeko yayo yose gutegeka uyu munsi, Uwiteka Imana yawe izagusumbisha amahanga yose yo mu isi, kandi iyi migisha yose izakuzaho ikugereho niwumvira Uwiteka Imana yawe. Amen. Amagambo nifuje ko tuganiraho, sije yayo iravuga ngo nimunyumvira by'ukuri nzabana namwe kandi nzabumva. Mbere yuko tuganira aya magambo ndabanza gushima Imana. Imana yacu ni Imana yumva, ni Imana isubiza. Ntabwo ari Imana tuvuga gusa mu magambo, ahubwo ni Imana ikora ibikorwa bifatika umuntu akabibona, akaba yahamya ati Imana narayibonye, Imana hari ibintu yankoreye bifatika. Ibyo ndabihamya mpagaze ku maguru yanjye abiri ko Imana yacu dusenga ari Imana yumva. Amen. Mu minsi itari myinshi twari dufite ibyifuzo turi gusengera, Imana ikajya insubiza mu ijambo ryayo. Igihe cyarageze ndavuga nti Imana, ndabona ko uri kunsubiza nibyo, ariko ndashaka ko numva n'ubuhanuzi. Hashize iminsi itarenze 3 twari turi gusenga n'umudamu wanjye, ndumva ari kuva saa 6 twageze saa 7. Twagize ibihe byiza, twumva ko Imana hari ikintu ikoze, turabibona turi gusenga. Bukeye bwaho nari ndi mu rugo, ngiye kumva numva telefone irampamagara, ndayitaba. Umuntu wari umpamagaye turaziranye, ndamubaza none se ko mbona umpamagaye nk'ufite ikibazo, urarwaye? Ati hoya, ati ntabwo ndwaye, ndi muzima. Ati uri mu rugo? Ati ndi mu rugo. Ahantu wicaye uratekanye? Ati ndatekanye. Ajya mu mwuka aranganiriza, arambwira, yambwira byinshi. Icyo nyawo mbabwire dukwiye no gusengera, no gusengera itorero ryacu rya ADEPR. Yarambwiye ngo dusengere itorero ryacu rya ADEPR. Ntabwo ari hano yambwiye, ni mu Rwanda.
uturisengere. Hanyuma ikindi arambwira ngo hari ibyifuzo wari ufite bitatu. Muri ibyifuzo bitatu hari kimwe irija ndagishubije. Dushima n'umudamu wanje twicara turatuza. Bukeye tuza kumenya ko koko cya cyifuzo yagisubije. Mumfashe dushima Imana twamwe. Amen, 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 amen. Iyi Imana yacu dusenga ni Imana yumva, ni Imana isubiza, ni Imana ikora imirimo ikoze ikagaragara. Njye uhagaze handa yibabwira ko hari byinshi Imana yankoreye, hari byinshi sinzi uko nabirondora, ariko Imana yacu ni nziza. Haleluya. Amen. Tugarukiye ku ijambo ry'Imana. Turasomye mu byakozwe n'intumwa igice cya 34 kugeza 35. N'amagambo umukozi w'Imana Petero yavuze, aravuga ngo Imana ntabwo irobanura ku butoni, ahubwo mu mahanga yose, mu isi yose, mu moko yose, uyubaha agakora ibyo gukiranuka uwo iramwemera. Aya magambo Petero ayavuga yibwiraga ko agakiza ari ak'abayuda gusa. Iyo usomye iki gice uhereye ku murongo wa mbere, usanga hari umugabo witwa Korneliyo, ngo yari afite abasirikare ayobora, yari umuntu ukomeye, ariko ikintu cyiza mubonyeho nuko yari umuntu wubaha Imana, yari umuntu usenga Imana kandi akagira umwete wo gusenga Imana kandi agakiranukira Imana. Ikindi ngo yari umuntu ugira ubuntu bwinshi. Ngo igihe ari gusenga marayika araza aramubonekera, ngo Korneliyo amubwira ngo ni iki mwana? Aramubwira ngo Korneliyo, gusenga kwawe n'ubuntu bwawe ugira byazamutse kuba urwibutso imbere y'Imana. Haleluya. Amen. Kubera ko yari umuntu usenga, ariko yari umunyamahanga, ntabwo yari umuyuda. Marayika aramubwira ngo natume abantu i Yopa, ngo ahantu amutumye ngo hari umugabo witwa Simoni wahimbwe Petero, ngo amutumeho aze. Hanyuma Korneliyo afata abagaragu be arabatuma bajya gushaka Petero, ndetse marayika amusobanurira neza n'inzira, amubwira naho abo bantu bacumbitse, aho Petero acumbitse, ku muntu n'ubundi ngo witwa Simoni. Abo Korneliyo atumye baragenda. Mu gihe bari mu nzira, ngo n'ubundi Petero aho yari ari, ngo amera nk'umuntu usinziriye, ajya mu iyerekwa. Aza kubona ibintu ari kubwirwa ngo ntabajye arye. Petero aravuga ngo mwami, ngo ntabwo ibi nabirya, ngo kuko twe turabayuda ntabwo turya ibi bintu. Imana iramubwira ngo bagurye, kuko ngo iby'Imana yahumanuye wowe kubyita ko bihumanye. Mu gihe yarakiri kwibaza ayo magambo, ngo agiye kumva yumva ijwi rimubwira ngo hari abantu baje kukureba, ngo ntushidikanye, ninjye ubatumye ngo baze gukureba mujyane. Mu gihe yaramaze kumva iryo jwi, abantu barakomanga babaza aho ngaho niba umugabo witwa Simoni witwa Petero niba hacumbitse. Petero arabyuka, bambe araza ajyana na bantu, ngo baragenda bajya kwa Korneliyo. Bageze kwa Korneliyo, basanga Korneliyo yiteguye, yatumiye inshuti ze n'abandi benshi, baricara. Petero nawe aricara. Petero amaze kwicara, Petero avuga ati numvishe ko ngomba kuza hano, none ubwo naje nimumbwire icyo mwantumiriye. Korneliyo aramubwira igihe yasengaga n'ubutumwa Imana yamuhaye, n'ukuntu marayika yamubwiye ngo natume kuri Petero aze. None Petero wagize neza ko waje, natwe turicaye ngo twumve
ibyo Uwiteka Imana yateguye ngo utugezeho. Haleluya, amen. noneho Petero arareba asanga abo bantu si abayuda n'abanyamahanga, kandi ubundi bari bazi ko agakiza ari ak'abayuda. Petero aritegereza arareba, niho kuvuga aya magambo ngo ni ukuri ngo menye neza yuko mu mahanga yose, mu isi yose, Uwiteka Imana itarobanura ku butoni, ahubwo umuntu wese uyubaha akayumvira uwo arasharahora iramwemera. Uwo ni Petero aratangara, ababwiriza ubutumwa. Igihe ababwirije ubutumwa, bamwe batangiye gukizwa barahembuka. Petero arabasengera, abandi bakizwa mu Mwuka Wera. Bene data nshuti bakundwa, umuntu wese niyumvira Uwiteka by'ukuri akamusenga by'ukuri, Uwiteka nawe azamwumva kandi azamuha umugisha. Imana ishimwe cyane, amen. aya ni amagambo Koruneliyo yavuze ari kubwira abo bantu bicaye aho, bari abantu batandukanye kubera uwo mwanya bari barimo. Yababwiye ibya Yesu, baramwakira, barakizwa. Imana ishimwe. None natwe turi hano ngo twumve ijambo ry'Imana, ariko ijambo nyamukuru niritubwira ngo nimunyumvira by'ukuri nzabana namwe kandi nzabumva. Imana ishimwe. Twasomye gutera kwa 2:28 kugeza ku wa 2. N'amagambo Imana yabwiye Mose ngo ubwire Abayisirayeli ngo umuntu wese nagira umwete wo kumvira Uwiteka Imana n'uwo kwitondera amategeko yayo yose, ngo Uwiteka Imana izabana nawe, izamusumbisha amahanga yose kandi izamuha umugisha. Amen. Nagira umwete, ntabwo ari gusa dukora byo kujenja, ni ukugira umwete wo kumvira Uwiteka, ni ukugira umwete wo gukiranukira Uwiteka, ni ukugira umwete wo gusenga Uwiteka, ni ukugira umwete wo gukora ibyo Uwiteka ashaka. Uwo nabikora Uwiteka azamuha umugisha kandi azamusumbisha amahanga yose, ngo kandi imigisha yose izamugeraho. Imana ishimwe, amen. Iryo ni isezerano Imana yahaye Abayisirayeli. Iri sezerano ryahawe Abayisirayeli mu gihe cyabo, ariko muri igihe cyacu twebwe abari hano muri iri teraniro, ni isezerano ryacu, ni isezerano ryanjye uhagaze imbere yanyu, ni isezerano ryawe wumva ijambo ry'Imana, niwumvira Uwiteka Imana yawe ukitondera ijambo rye, ibyo gutegetse ukabishyira mu bikorwa, Uwiteka Imana yawe izabana nawe kandi izaguha umugisha. Haleluya, iyo ni isezerano. Hari abantu benshi bashobora kuba bari hano bakaba barahawe amasezerano. Imana yarababwiye ibyo izabakorera, Imana yarababwiye ko izabana nabo, Imana yarababwiye ko izabarinda. Birashoboka, kandi nanjye hari ibyo Imana yambwiye, nanjye hari amasezerano Imana yampaye. Ariko nshuti mukundwa, mwene data, ndagira ngo mubwire ngo amasezerano arabagarirwa. Iyo Imana iguhaye isezerano aba ari umukoro iguhaye. Iyo Imana iguhaye isezerano aba ari devoir iguhaye, kugira ngo ubwo iguhaye isezerano ugende witondera ijambo ryayo. Amasezerano rero arabagarirwa. Ntabwo ari ukumva gusanga Imana yansezeranije umugisha reka nge nuko nishaki. Oya, nugendera mu bushake bwayo, nugendera mu nzira zayo, muri iyo nzira y'Imana urimo, inaho amasezerano azasohorera. Imana ishimwe, amen. Hari benshi bagiye bava mu masezerano. Ijambo ry'Imana rivuga ngo siko bizaba mu bagutegereza, ngo ntawe uzakorwa n'isoni. Ngo ariko abo mu masezerano nta mpamvu, abo nabo bazakorwa n'isoni. Imana ishimwe. Tubona umwami Sawuli, Imana yamutoranyije ngo abe umwami w'Abayisirayeli,
kandi imubwira n'ibyo agomba gukora, imubwira n'ibyo agomba kwitondera, imubwira inzira anyuramo. Sawuli aragenda anyura mu nzira Imana yamubwiye. Ariko igihe cyarageze, Sawuli aza guteshuka, ibyo Imana amubwiye kurimbura ntiyabirimbura, ahubwo arabirokora, arabisigasira, arabikiza. Nshuti mukundwa, ni Imana yakubwiye ngo rimbura, rimbura. Ni Imana yabivuze. Ni Imana yakubwiye ngo ubaka, ubaka. Ni Imana yabivuze. Imana yavuze iba yavuze. Niyo yavuze ngo rimbura, ibyo yakubwiye kurimbura ukatangira kubyubaka no kubisigasira, ibyo nibyo bizakurimbuza. Kubera yuko Imana yamubwiye kurimbura Abamaleki, ko nta kintu na kimwe azafata cyawo. Agiye yifata ibintu by'agaciro, akiza n'umwami wabo Ahagi. Arangije aragenda afata inka zibyibushye, yumva ko mbese akoze umurimo w'Imana. Ariko igihe cyarageze, Imana irababara, ituma Samuel. Imana yamubwira ngo yicuje impamvu yimitse Sawuli ngo umwami w'Abisirayeli, kuko ibyo yamutumye gukora atabikoze. Samuel agiye kwa Sawuli, asanga Sawuli aho ari. Samuel aramubaza ngo ko numva gutamatama kw'intama n'inka, byagenze gute? Sawuli aramubwira ngo natoranyije inka zibyibushye n'intama nziza z'indobanure, uzazitambira Uwiteka Imana yawe. Ariko Samuel aramubwira ngo erega Uwiteka ntabwo yishimira ibitambo kuruta uko yakwishimira umwumviye. Haleluya, amen. Abantu benshi bumva ko ibyo kumvira Imana babishyira ku ruhande bakajya mu bitambo. Oya, mbere na mbere umvira Imana, numara kumvira Imana ujye gutamba ibitambo. Sawuli rero yaribeshye, ariko Samuel aramubwira ngo Uwiteka ntabwo yishimira ibitambo n'ibindi bintu byinshi kuruta uko yakwishimira umwumviye, ngo kumvira kuruta ibitambo. Nshuti bakundwa, ijambo ry'Imana riradusaba kumvira Imana no kwitondera ijambo ryayo. Ijambo ry'Imana riradusaba kwitondera no kugendera mu nzira yayo. Nibwo tuzagira umugisha, nibwo tuzagira mu gihugu cyo mu ijuru, nibwo Imana izabana natwe, nibwo Imana izajya iturwanira intambara. Imana ishimwe cyane. Hari ijambo Paulo yandikiye Abaroma, arababwira ngo hahirwa ababarirwa ibicumuro byabo, ibyaha byabo bigatwikirwa. Arongera arababwira ngo hahirwa umuntu Uwiteka atazaboraho icyaha. Hahirwa umuntu wabariwe ibicumuro bye, ibyaha bye bigatwikirwa. Ngo kandi hahirwa umuntu Uwiteka atazabaraho icyaha. Ngo umuntu ufite amahirwe, none umuntu ukize cyane, umuntu wize cyane. Ni byiza ko umuntu yakira akaba umukire, akaba umutunzi. Ni byiza ko umuntu yakwiga akaminuza, ni byiza, bimugira umumaro. Ariko Bibiliya iratubwiye ngo hahirwa umuntu wabariwe ibicumuro bye, ibyaha bye bigatwikirwa. Ngo umuntu ufite amahirwe, ngo umunyamahirwe, nubwo yahura n'intambara agendana n'Imana. Imana ikamurwanirira, Imana ikamutabara, Imana ikabana nawe, Imana ikagenda imurinda amajya n'amaza, Imana ikagenda imuproteja mu ngorane zose, kuko iringira Uwiteka. Kandi uwo muntu impamvu afite amahirwe ni uko Uwiteka atamubaraho icyaha. Imana ishimwe cyane, amen. hari umuntu tubona muri Bibiliya mu butumwa bwiza bwa Yohana. Uwo muntu yari impumyi, ngo yarasabirizaga. Igihe cyarageze ngo Yesu anyura aho hantu ari. Nyuma Yesu amugezeho aramubwira ngo atoba akondo agasiga ku maso ye, ngo nagende ajye kwiyuhagira mu kidendezi. Arakimubwira, yampumyi iragenda iriyuhagira, irakira, irahumuka. Noneho ngo abantu bayibonye batajya gushidikanya ngo ariko uyu ni wa wasabirizaga. Bamwe bati niwe, abandi bati siwe. Noneho baramufata ngo bamushyira Abafarisayo. Abafarisayo abantu bubahirizaga amategeko y'Abayuda, abantu bagendanaga imizingo y'ibitabo, bakurikizaga amategeko. Noneho baramureba baramubaza bati wakize ute? Arababwira ngo hari umugabo witwa Yesu,
ngo yatobya kondo, yaciye amacanga tubakondo akansiga mu maso. Amaze ukansiga mu maso aramwe ngiye kwiyuhagira mu kidendezi. Ngezeyo niyuhagiye ndahumuka. Abafarisayo baramubwira ngo uwo muntu ngo ntabwo ari umuntu w'Imana kuko yabikoze isabato. Barongera bamubaza ngo dusobanurire. Arababwira ngo ko nabibabwiye ubwa mbere, ubu ni mushaka iki? Ubu ni se mushaka abigishwa be? Baramusunika. Baramubwira ngo genda ushime Imana ngo wagukijije ngo ni umunyabyaha nkuko yabikoze mu munsi w'isabato. Ariko iyo mpumyi irababwira ngo tuzi yuko Imana itumva abanyabyaha, ngo ariko yubaha agakora ibyo ishaka, uwo ni we yumva. Haleluya. Umuntu wese wubaha Imana agakora ibyo ishaka, uwo ni we yumva. Mwene data shuti, niba nawe wumvira Imana ukayikiranukira, ibyo uzasaba Imana izabiguha. Kuko ijambo ry'Imana ritubwiye ngo bafashe ya mpumyi barayisunika, ariko Yesu yari yayikijije. Kandi ngo bari abafarisayo. Muri iki gihe natwe hari abafarisayo tugira. Umuntu akaba ari mu itorero, akaba yavuga ngo arakora imirimo, akaba byinshi, akaba yanasenga, akaba yatanga n'ibyacu n'ibindi, ariko mu gukiranukira Imana nta kuri muri we, ahubwo arashaka kuba nk'umufarisayo. Twe rero ntabwo dukwiye kuba abafarisayo, ahubwo duhinduke icyaremwe gishya, tuba abana b'Imana, dukiranukira Imana, twumvira Imana, kandi tugendane n'Imana dukora ibyo Imana ishaka. Imana ishimwe cyane. Hari umuntu w'Imana ushobora guhura n'intambara akumva ko bicitse, ko ahuye n'ibigeragezo, ati bindangiriyeho. Ariko umukozi w'Imana Pawulo yandikiye Abaroma ibice 8:1 arabwira ngo ubw'Imana iri mu ruhande rwacu, ubisha wacu ninde? Shuti mukundwa, ni Uwiteka Imana iri mu ruhande rwawe. Niba ukiranukira Uwiteka, niba ugendana n'Uwiteka neza, ukamwumvira neza, nubwo amakuba yaza, nubwo ibigeragezo byaza, nubwo ingorane zaza, ishimire kuri kumwe n'Uwiteka. Uwiteka Imana azagutabara kandi agukize muri ibyo byose. Imana ishimwe. Ahandi aravuga ngo mbese ni iki gutandukanya n'urukundo rwa Kristo? Mbese ni amakuba, mbese ni ibyago, mbese ni ukubura ibyo kurya, mbese ni ukwambara ubusa, ngo muri ibyo byose ngo turushishwaho kunesha n'uwadukunze. Imana ishimwe. Niba uri mu ruhande rw'Imana ntugire ubwoba, ahubwo iyo Mana yiringire, izabana nawe kandi izakumva. Imana ishimwe. Nimunyumvira by'ukuri nzabana namwe kandi nzabumva. Iryo ni isezerano ryiza Imana yaduhaye. Iryo ni isezerano ryiza Imana iduhaye. Niwumvira Uwiteka Imana neza, Uwiteka Imana izabana nawe kandi izagusumbisha amahanga yose, kandi Imana izaguha umugisha kandi izagukoza isoni. Ireka numva mu masezerano, nuyavamuho izakureka. Hari benshi bajya bava mu masezerano bagakorwa n'isoni tubireba, ariko hari abagiye banamba ku Uwiteka bakamukiranukira mu bigeragezo, Uwiteka akabarwanira bakanesha, nyuma bakazatanga ubuhamya bavuga ati nawe n'intambara, nawe n'ibigeragezo, ariko Uwiteka Imana yarandwaniriye, yarantabaye. Haleluya. Amen. Paulo yandikiye Abaefeso arababwira ngo mushakashake ko mwamenya ibyo umwami ashima. Burya umuntu w'Imana ni umushakashatsi, kandi nta bindi ashaka, ni ugushakashaka ikintu gituma Uwiteka mwishimira. Paulo yabwiye Abaefeso ngo yemwe Baefeso, nimushakashake rwose, mukoresha ubwenge bwanyu, mushakashake mumenye neza icyo Uwiteka Imana ashima. Icyo ashima ni iki? Twacyumvise. Ni ukumwumvira by'ukuri, tukamushakana umwete, tukamusenga, tukamuha umwanya akatuyobora. Twebwe kuba ariko dushaka kuyobora Uwiteka. Muri iki gihe hari bashaka kuyobora Imana, bagashaka kuyereka inzira. Imana yakubwira ngo nyura aha, aho kuvuga ati ariko dukwiye kugira ubwenge, tureka ninyurira. Ushobora kuvuga ngo reka tugire ubwenge nyura aha, wahanyura ugasanga Imana yakubwiye unyura niho hari agakiza, niho hari amahoro. Handi washatse kwinyurira ukahasanga urugobo. Niyo mpamvu rero dukwiye kumenya ibyo Imana ishaka kandi ishima. Imana ishimwe cyane. Amen. Ahandi Abaroma 12:2 Paulo yabwiye Abaroma ngo bene data, ngo ntimuzishushanye n'ab'iki gihe,
ahubwo muhinduke rwose mugize imitima mishya kugira ngo umenye neza ibyo Imana ishaka ari byo byiza bishimwa kandi bitunganye rwose. Ntimukishushanye n'ab'iki gihe. Ab'iki gihe ni abaki? Ni abanyamahanga, abantu batazi Imana, abantu badasenga, n'abantu b'iki gihe. Muri iki gihe rero abarokore nabo, abantu bitwa ko ari abakristo nabo bari kwishushanya, bakigana bisi, batuvuga bisi bakoresha ubwenge, natwe reka tubukoreshe, reka tubigenze gutya, ibintu nk'ibyo. Muri iki gihe ho hari ikintu cyateye, bajya bavuga ngo ni ikintu cya diplomasi. Muri diplomasi tuzi ko ari y'abanyepolitike, niko twari tubizi. Ibihugu abaperezida n'abandi bakaba bafitanye amakimbirane barwana, noneho bajya kuganira bakajya basa n'abarenzaho bakora ikintu cya diplomasi kugira ngo wenda bagere ku kintu. Twebwe abantu b'Imana ntabwo ari iyo diplomasi Imana idushakaho. Iyo diplomasi niyo yo kwishushanya. Twebwe dukwiye kuba abantu b'Imana by'ukuri, tukagaragaza Imana by'ukuri, tugasenga Imana by'ukuri, Imana ikagaragarira muri twe ko iri kumwe natwe by'ukuri, nta kwishushanya, nta kunyura ku ruhande. Tukagaragaza Imana iri muri twe, abatureba, abatwumva bakamenya neza ngo Imana iri muri twe, Imana igendera muri twe, Imana ikorera muri twe, ahubwo tukera imbuto nk'abana b'Imana by'ukuri. Icyo ni Imana dushakaho. Ntabwo dukwiye kuba abantu bo kwishushanya. Kuri twishushanya n'ab'iki gihe tuzamera nkabo. Ni nabyo Satani ashaka. Kubera yuko Satani ashaka ko agenda agafata abantu mu itorero bakishushanya bivuga ko ari abakirisitu, ariko bakorera na Satani. Satani arabashaka, ariko Imana yo ntabwo iri kwishaka. Ishaka ko dukizwa, tukaba kirisitu, tukaba abana b'Imana, tukaba umugeni ujya mu gihugu cyo mu ijuru, umugeni wejejwe, umugeni utunganye, umugeni uboneye, ugenda yigengesereye, ugenda yitonda, ugenda yiboneza, kugira ngo igihe nikigera azagere mu gihugu cyo mu ijuru. Haleluya. Ntabwo Imana ishaka ko twishushanya. Abishushanya n'ab'isi, twe turi abana b'Imana. Twe rero tugomba gusa na Kristo, tukagera ikirenge mu cye, tukamenya ngo Kristo yarababajwe kubera twe, natwe twemere tubabazwe, ariko dukiranuke, Imana ishimwe cyane. Kandi Yesu aho yabivuze muri Yohana abwira abigishwa be, arababwira ngo muri inshuti zanjye nimukora ibyo mbategeka. Ngo kuko muri inshuti zanjye ntabwo nkibita abagaragu, kuko umugaragu ntabwo n'ibyo shebuja ashaka. Ngo kandi kuko muri inshuti zanjye mukamukora ibyo mbategeka, ngo nimusaba, nimugire icyo musaba mu izina ryanjye, Data azakibaha. Haleluya. Muri inshuti zanjye. Ubu ni Yesu wabivuze. Kuki yavuze ngo muri inshuti zanjye? Nuko abo yabwiye ari ba bandi bumvira ijambo ry'Uwiteka, bakaryitondera, bakagenda bicishije bugufi, ibyo babwiye gukora bakabikora. Yababwiye kwicara bakicara, yababwira guhaguruka bagahaguruka, yababwira kugenda bakagenda, yababwira gusenga bagasenga. Ariko ba bandi Yesu abwira ngo nimuhaguruke mugende, bakicara. Yababwira ngo ntimuvuge, bakavuga. Yababwira ngo mwitonde cyangwa mugende gutya, bagakora ibinyuranye nabyo. Abo ngabo barishushanya. Inshuti bakundwa, nimureke tube inshuti za Yesu. Nitumara kuba inshuti ze, nitujya gusenga by'ukuri, ibyo tuzasaba Uwiteka azabiduha, kuko tumwumvira. Imana ishimwe cyane. Yarongera arababwira ngo narabatoranije kugira ngo mugende mwera imbuto, kandi imbuto zanyu zigumeho, kugira ngo icyo muzasaba Data cyose mu izina ryanjye azakibahe. Inshuti bakundwa, niba turi abakristo, niba turi abagenzi bajya mu gihugu cyo mu ijuru, dukwiriye kwera imbuto zigaragaza ko turi abakristo, n'abatureba, n'abatwumva, n'abatubona bakadusoromaho izo mbuto z'agakiza. Bakavuga bati kwe, uyu ni umuntu w'Imana, koko uyu muntu arakijijwe, koko uyu ni umugenzi. Aho kuba naza nkahagarara imbere yanyu nkababwira ngo Yesu ashimwe, nkababwira ngo inzira yo mu ijuru, nkabona gutandukana, kigendera mu nzira zidakwiriye, icyo gihe mba ndi umufarisayo. Icyo gihe ntacyo bimaze. Ariko nimuze tugaragaze Yesu twakiriye, tumuvuge, tunamuhamye, tunagende nk'uko ashaka, n'abatubona babone ko ibyo tuvuga ari nabyo duhagazemo,
ibyo tuvuga ari nabyo tugenderamo, uko tubivuga niko biri, kandi baradusoromamo ibyo tuvuga. Haleluya. Uwo Yesu ashaka. Imana ishimwe cyane. Niyo mpamvu Yesu yavuze ngo icyo muzasaba Data cyose mu izina ryanjye azakibaha, kuko tumwumvira. Imana ishimwe. Muri inshuti zanjye nimukora ibyo mbategeka. Hari umuntu tubona muri Bibiliya witwa Balamu. Uwo Balamu yari umuhanuzi. Uwo Balamu yari umukozi w'Imana. Uwo Balamu abo yavumaga babaga ibivume, nawe yasubiraga umugisha barawubonaga. Yarahanuraga akanavuga byinshi bizaba. Uwo Balamu ni nawe wahanuye ko Yesu azavuka. Hashira imyaka myinshi abona kuvuka. Yari afite iyerekwa, yararebaga akabona iby'umwuka, ndetse aravuga ngo ndamureba ngo ariko ngo ntabwo ngo andi hafi, ngo ndamwitegereza ngo ariko andi kure. Aramuhanura. Uwo Balamu yari afite amaso areba, yari afite amaso abona. Aho igihe kiragera agira ingorane, akubitana n'umuntu witwa Balaki. Uwo Balaki yari umwami. Uwo Balaki yari umutunzi. Noneho ashaka kurwana n'Abayisirayeli, aza kumenya ko hari umuntu w'umuhanuzi, hari umuntu w'umukozi w'Imana, abavumye baravumika, n'abasaba umugisha bagahabwa umugisha. Afata ubutunzi bwinshi abushyira Balamu. Balamu igihe yari ategereje ko agira icyo asubiza Balaki, Imana igendera Balamu iramubwira ngo Balamu, abo bantu ntujyane nabo, kandi ubwo bwoko ntubuvume. Ni ubwoko bw'Abayisirayeli, ni ubwoko bwahawe umugisha. Ntujyane nabo kandi ntuzabavume. Balamu ibyo arabyumva n'amatwi ye, arabyitegereza, arabyumva, yumva ko ari Imana ibimubwiye. Ariko yajya kureba, Satani aramuhumya, iby'Imana yamwerekaga ntiyabakibireba, akirebera ubutunzi Balaki amuzaniye. Noneho ubwenge bwe bwigira mu butunzi bwa Balaki, ibitekerezo bijya mu butunzi bwa Balaki, aribwa gutekereza iby'Imana no kureba iby'Imana. Bibiliya itubwira ko Balamu hari aho yahumye, marayika aje kumuhana. Noneho ngo Imana ihumura amaso y'indogobe, kubera ko Balamu yari yahumye, yahumishijwe n'ibihendo by'isi. Igihe cyarageze, Balamu aragenda, yajya kuvuma ubwoko bw'Abayisirayeli, umwuka w'Imana akamuzaho, akamubwira ngo navuma nte abo Imana itavumye, kandi narakarira nte abo Imana itarakariye. Haleluya. Igihe cyarageze, Balaki biramuyobera, arakara. Balamu nawe biramuyobera, kuko yashakaga ko abavuma akibonera umugisha, ariko Imana ikamubwira ngo ntubavume. Balaki agashaka gukora ibye binyuranye n'iby'Imana. Muri iki gihe hari abantu bameze gutyo, Imana ikamubwira ngo nyura iburyo, wakinyurira ibumoso. Iyo dusoma Bibiliya tuvuga ngo Balamu yakoze nabi, kandi nibyo koko yakoze nabi. Ariko natwe dusubije amaso inyuma tugatekereza, wasanga hari abantu benshi bari gutwarwa n'ibihendo by'isi, bakanywa gusaba Imana ngo bahumure amaso, barebe imbere, barebe iby'umwuka, barebe iby'Imana, barebe ibizabagira umumaro, bakareba ibintu by'akanya gato, ibintu by'icyubahiro, ibintu byo kumenyekana, ibintu by'ubutunzi n'ibindi. Abo nabo nibataba amaso hari ikibazo, kubera ko Balamu yakomeje gutyo bimuyobeye, aza gushuka Abayisirayeli kugira ngo biyonone, bazana abakobwa bajye bambara ubusa b'abanyamahanga basambane nabo, abazanye ikizira mu Bayisirayeli. Uwo nguwo ni Balamu. Yarabitewe n'iki? Yarabitewe nuko yari yahumye iby'umwuka, ashaka kumubwira ntabirebe, akirebera ibye wenyine, bya bindi by'ibihendo by'isi.
nshuti bakundwa, nimuze buri wese ace bugufi asaba Imana kugira ngo imuhumure amaso, turebe imbere iyo tujya, turebe iby'umwuka, aho rye dutumbira, aho rye duha umwanya wa mbere kuruta guha umwanya wa mbere iby'uyu mubiri bishira akanya gato. Imana ishimwe. Ijambo twaganira riravuga ngo nimunyumvira by'ukuri nzabana namwe kandi nzabumva. Imana ishimwe. Nshuti mukundwa, niwumvira Uwiteka Imana yawe, azabana nawe kandi azakumva kandi azaguha umugisha kandi azakugirira neza kandi azagusumbisha amahanga yose yo mu isi. Imana ishimwe. Turi hafi gusoza. Ijambo shaka ko babwira riri muri Timoteyo wa 2 bice 19, iravuga ngo umuntu wese uvuga izina ry'Uwiteka ave mu bidatunganye. Nshuti mukundwa, niba ushaka kuvuga izina ry'Uwiteka banza uve mu bidatunganye. Hari abantu batwigishaga Bibiliya baratubwiye ngo Abaheburayo iyo baga bari kwandika ibitabo bakagera ahantu handitse Jehova, ahantu handitse izina ry'Imana, ngo bashyiraga amakaramu yabo hasi n'amawino, bakagenda bakajya gukaraba, bakabanza bakitunganya, bakaza bakiyeza, bakaza bakandika iryo zina Imana, kuko baga bayihaye agaciro. Haleluya. Naho twebwe tubaho gusa Imana tukayivuga, Yesu ashimwe, n'ibyaha n'ibindi bibi. Ariko hano Paulo yabwiye Timoteyo ngo umuntu wese uvuga izina ry'Uwiteka ave mu bidatunganye. Nshuti bakundwa, umuntu wese uri hano uzajya uvuga izina ry'Uwiteka ajye banza yitandukanye bidatunganye, abone kuvuga izina ry'Uwiteka. Uwiteka azajya abana nawe kandi Uwiteka azajya mwumva kandi Uwiteka azajya mumugisha kandi Uwiteka azajya mukomeza kandi azajya mugirira neza. Imana ishimwe cyane. Amen. Ndarangiriza kuri iri jambo riri muri Luka 11:28. Ni ijambo rivuga ngo hahirwa abumva ijambo ry'Imana bakaryitondera. Hahirwa umuntu wese wumva ijambo ry'Imana yamara kuryumva akaryitondera. Uwo niwe uhirwa. Kuko kumva dushobora kumva twese tukumva ijambo ry'Imana tukagenda ko twaryumvise, ngo ariko hahirwa uwaryumvise yamara kuryumva agashyira mu bikorwa ibyo rimutegeka, ngo umunyamahirwe. Imana ishimwe. None twese turi hano, turi imbere y'Imana, tumaze kumva ijambo ry'Imana, tumaze kumva gukora kw'Imana, tumaze kumva uburyo abo Imana ishaka gukorana nabo, abo Imana ishaka guha umugisha, abo Imana ishaka gutabara, abo Imana ishaka kurinda, abo Imana ishaka gukorera ibitangaza, abo Imana ishaka gusumbisha amahanga yose uko bazaba bameze. Abo ishaka guha umugisha n'abayumvira, n'abitondera ijambo ryayo, n'abaca bugufi, n'abo Imana itegeka ibyo ibabwiye bakabikora. Abo ngabo Imana izabana nabo, abo ngabo Imana izabaha umugisha, abo ngabo Imana izabarinda, abo ngabo Imana izabakorera ibitangaza, abo ngabo Imana izabakorera ibikomeye. Hahirwa abumva ijambo ry'Imana bakaryitondera, abo ni abanyamahirwe. Ese nawe urashaka kuba umunyamahirwe? Tunganya umutima wawe. Nawe urashaka ko Imana izajya kugenderera? Tunganya umutima wawe. Nawe urashaka ko Imana izajya gusura? Tunganya umutima wawe. Nawe urashaka ko Imana izajya ikorana nawe? Tunganya umutima wawe. Nawe urashaka ko Imana izajya ivugana nawe? Tunganya umutima wawe. Ijambo ry'Imana ritubwira ngo muzanshaka mumbone nimunshakana umutima wanyu wose. Buri wese iyo ashatse Uwiteka akamushakisha umutima we wose aramubona. Kandi gushakisha Uwiteka umutima ntabwo ari ugukoresha izindi mbaraga, ni imbaraga zo kwihana, ni imbaraga zo kwitunganya, ni imbaraga zo kwezwa, ni imbaraga zo kwiboneza, ni imbaraga zo kugira umuntu abe yejejwe.
noneho akajya gusenga ko yejejwe. Icyo gihe agiye gusenga abona Imana iramugenderera, Imana iramusura, Imana ibana nawe, Imana iramuvugisha ndetse ikamukorera ibikomeye n'ibitangaza na bya bindi atarashoboye. Imana irabishobora kuko Imana yacu ishoboye byose. Imana ishimwe cyane. Amen. Hahirwa abumva ijambo ry'Imana bakaryitondera. Hahirwa ugendera mu bitunganye, agakora ibyo Imana ishaka, agakora ibyo Imana ishima. Uwo ni umunyamahirwe. Nimunyumvira by'ukuri nzabana namwe kandi nzabumva. Nimunyumvira by'ukuri nzabana namwe kandi nzabaha umugisha. Nimwitondera ijambo ryanjye nzabasumbisha amahanga yose yo mu isi. Imana ishimwe cyane. Ririya jambo ryangoze ku mutima. Ririya Petero yavuze ngo Imana ntabwo irobanura ku butoni, ahubwo mu mahanga yose ukora ibyo gukiranuka iramwemera. Nagira ngo uyu mwanya twunamishe imitwe yacu dutekereze kuri aya magambo. Ese iri jambo rirambwira iki? Ese Imana iri kumbona gute? Mbese imbere y'Imana ndatunganye? Mbese iri jambo ryantsinze? Mwene data, nshuti mukundwa, ibi jambo ry'Imana ryagutsinze, ndakwinginze haguruka tugusengera Imana. Ndumva ko hari aho watsinzwe, uhagurukire rwose tugusengera Imana, kuko turi hano kugira ngo tube nk'uko Imana ishaka. Turi hano kugira ngo tugende nk'uko Imana ishaka. Turi hano kugira ngo twumvire Imana. Niba rero ukeneye ko tugufasha gusenga, ndakwinginze haguruka mu mwanya wawe tugusengera Imana. Tuvuge ngo wenda baranseka. Oya, uyu mwanya aba ari umwanya wo gutekereza ngo Imana iri kumbona gute? Mbese ndayikiranukira? Mbese nkora ibyo ishaka? Mbese ngendana nayo? Mbese ndayumvira? Mbese nitondera ijambo ryayo? Uyu ni umwanya tugezemo. Hari uhari ngo tumusengere Imana? Tugiye gusenga. Tubonye mwene data tuzibona ijambo ry'Imana. Niba nawe uhari ni mushiki wacu, abanye dutuze imbere y'Imana. Niba ukeneye ko tugusengera Imana, nyemerera uhagurukire rwose tugusengera Imana. Uyu aba ari umwanya wo gutunganya ubugingo, aba ari umwanya wo kurwana Satani, aba ari umwanya wo gutsinda abadayimoni. Dusenge Imana. Imana yacu, Mungeri wacu mwiza, mu izina ryawe Yesu, ndagushimye cyane kuko hari icyo ukoze. Buri wese yumvise ijambo ryawe. Sengeye abene data bashiki bacu asindwe n'ijambo ryawe, baba bari rubeze, baba rubatunganye, baba rubaboneze, bambika imbaraga, ubakomeze muri urugendo, ubaneshereze, ubatsindishirize, ubahe kunesha, ubahe kuguhamya, bagende bera imbuto, bagende bagaragaza ukuri, bagendera mu gukiranuka. Igihe nikigera uzabaho ubugingo. Urakoze Yesu kuko bikoze kuri kumwe natwe, mu izina ryawe Yesu. Amen.